Esther, ariko ni ugushaka gatoya. Sister ndaje muto. Ubuse koko mana, ibibazo biri muri uru rugo bizarangira ryari? Niyo muvandimwe yanze akananira. Uko kwe ko ababyeyi bacu bishwe n'ubwandu, nawe akaba yarabuvukanye, ararara mu kabari, aratahana abahungu. Mana, sinzi ukuntu bizagenda. Ubuse koko namufasha iki gituma ava mu binarimo? Uwo muhungu watahanye zikarisheri, namenye ko afite abahungu bandi azana nabo hano yitashe. Kuba aravukanye ubwandu byatumye yiheba cyane. Sinzi uko bizagenda. Yaba yaravuye mu byo arimo akareka kwanduza abana b'abandi ngo bose ashaka kubamara. Mana, muyobore mu nzira nziza. Muto waje sibitiro ikindi cyo nkwanze nokuri uri gutekereza cyane nk'umukecuru. Si ubungubu uri gutekereza iki? Ariko se Esther mwana wa mama, ibintu birimo ni ibiki koko? Ibiki se kandi ubwo uratangiye? Anyway, ubundi se umpamagariye iki? Nagira mubaze, biriya bintu urimo urabona ari byo koko? Habaye iki none se kuri iyi nshuro? Uriya nshuro wawe musanzwe muziranye? Se Esther, ubwo ko abahungu b'abandi uri kugumya wanduza bacumuye iki? Ubu koko hari uruhare bagizemo kugira ngo uvukane ubwandu? Ubu wambwira umubare w'abahungu umaze kwanduza uko bangana? Sister, ko mba mbona bafitiye impuhwe, ugira impuhwe ugakabya. Mu bahungu bose nazanye harimo wa nyoko nigeze nzana, wa mama wawe. Kuki uba ufite impuhwe nyinshi? Sinzi. Sister, ibyawe ni amateshwa gusa. Uhora umbwira ubugambo bumwe bumwe. Siko nagize ngo ni ibintu byadanjije no kumbwira, kumbi ni ibyo nje kumbwira. Utuma nsigana Pablo mu cyumba, ahubwo kandi zindi ataza no kuntekerezaho ibindi bintu, ko hari ibindi bintu ndimo. Aho ndi sister, utaba uzambwira ibintu bitandukanye n'ibi. Amakuru ya Devi cyane meza nyine. Ese ya turashimye Imana. Mu rugo biragenda? Mu rugo biragenda. Nose ko wamagaye hano nagira ngo mfashe ngire inama, tubashe kugira inama umuvandimwe wacu. Kandi nanone ni wowe ndabizi, n'inshuti yawe ya hafi Esther ananiye. Yakunanije iki? Si ubwo niwe wamunaniye ahubwo. Igice gituma Esther akunanira. Esther ni umwana mwiza, urumva? Ni wa mwana wigira gutembera akaza saa sita z'ijoro. Ni ahantu baba mwahuriye. Iyo bavugaga gutyo, Esther asigaye arara mu kabari. Icyo ni ikibazo? Aka gataha? Icyo ntabwo ari ikibazo. Ikibazo ni abahungu atahana nabo. Wagiye muri kasa kenjoyinga, akugize iki?
Enjoy si ikibazo. Niyo yawe ya enjoyinganga n'umuntu umwe. Divine rero, ikibazo si enjoy cyangwa gukunda. Kuko abana n'ubwandu ntabwo byabuza gukunda. Ariko ikibazo, arashaka kwanduza abahungu b'abandi. Uyu munsi wazanye si wagarura. Icyo kibazo Esther afite. Kugira gute? Kubanduza. Titaye ku kibazo afite yavukanye nawe. Ashaka kwanduza abana b'abandi. Bose azabanduza. Aho ndumva birenze nubwo navugaga ngo nawe afite ikibazo. Ngo ndagufashikira. Turabigenza ute we? Umva nari nzi ko nyine ari ibindi byo kuryoshya. Niba ashaka kujya yanduza abandi bana. Ibyo byo byaba ari ubunyamaswa pe. Ubu mbega yavuze ko azajya yanduza. Nese niba bayimuteye? Nge sindi. Ni ikibazo pe. Umuntu aramwegera byibura amubwire turebe ko hari icyo yakumva nyine. Nini guje ku munsi mwiza dore hari sister na kazi nkayo kazi bite garukira hino garukira ho tuba nsanzwe mu nzira shiri nose muraziranye niba kiri kubera hano divi Nizere ko utaje kumbangamira utazuvuga ngo no kuri kazi muhanze yegure n'inshuti yanjye ariko kunyuze kumbangamira ntabwo byakunda ntabwo byagenda gutyo urabizi ko bitakunda ubyumve sheri gato twigire mu cyumba sheri gato sheri wande uvuze ngo iki ni sheri wande eno ki sheri wande utavuga ngo uzi kuvuga sheri wande n'inshuti yanjye ugeze hano ngo divine aguhindure divine no Esther divine ni sheri wanjye uva ibintu biri hano ngaha ndumva biri kunshanga ndumva ari birebire burya akabi gaseko nta keza uva kanjya mu cyumba njya guhindura ibindi nk'ibyanjye Cyakora njye numiwe divyo ni sheri wawe. Oya ari sheri wanjye ubuse yambwiye ko yaragiye ahubwo. Ariko baby, urabizi ndagukunda. Ngo inde wari ugiye heza? Ese kubona nari nzanye na mushuti niba ari mushuti nari mubyo ari gufata dokima hano ngaha. Wabonye bimwe nakubwiraga. Enjoy izanyu. Ibi nibyo nakubwiraga byo gusohoka. Cyakora ndakurokoye. Ariko bebe, ubu ngubu ushaka kwita ku mushuti wa bebe. Fasha uve mu gende. Please. Ndakubwiye ngo va hano ugende. Ntabwo uri kunyumva. Vuze ngo iki? Va hano ugende. Subizwa mu kumwe. Vibere genda. Bebe ngende. Genda urukundo rwawe narubonye. Bebe wawe reka tukabiganira. Ndakubwiye ngo iki? Vibere genda. Bebe ugiye kunsubiza. Genda. Ko wisebeje. Genda. Sonya. Mfa, abahungu bamwe iyi minsi wabonye nawe wongeye mwemewe. Ndakorokoye nyine, ubu nawe wari ukurikiye. Ariko uzangorera n'akantu. Ugomba kugusohoka. Niwe ushyigikira gusohoka. Ugomba kugusohokana nawe kuko ndabona abahungu muri iyi minsi byo sinzi. Narumiwe. Ako se divi, uvugishije ukuri,
Uriya ni boyfriend wawe. Ahubwo yereka nkubaze, wari wasaze cyangwa urarwaye? Erega wangu ugomba kundenganya. Ntabwo shere wawe afite icyapa kimuri hejuru kigaragaza ko ari shere wawe. Ikindi turi inshuti, ntabwo wigeze unyereka ifoto yawe mbwiye ngo ni shere wawe. Icyo ntabwo ari ikibazo cyane. Ntinamenye nyine, ahubwo yaragiye mu bandi. Erega gahunda yanjye urayizi, nta kudohora. Ushaka ko mutamo, mutamo. Nawe yorore, nanjye niko nisanze tu. Ngomba kuboroza. Ariko se Esther, ubwo ni ubumuntu cyangwa ubunyamaswa? Asa usibye yuko nyine ibyo uri gukora ari n'ubusazi, kamwibarize. Ubu urumva ko nyine igihugu cyose uzacyanduza sida. Mu gihugu hagasigara nta muntu n'umwe muzima urimo. Nibwo uzatuza nyine bose babanduje barwaye. Ukungukira Yesu ubwo ra.